twakire David Mugaragu ndetse na Rugaju Regan. Mugaragu mwaramutse na mahoro. Shikamo shikamo. Malahaba malahaba. Mumeze neza se? Tumeze neza cyane. Ako umuntu wakoze kwa tumuntu sha. Radio muyinde. Ndiko wagira ngo turi. Radio muyinde kwa tumiru ta radio. Kwa tumuntu. None se ni ruta radio. None se studio iri Cairo. Bashatse bagwana makuru kayasomera ho nga. Cyane cyane. Urumva kwizigi ku mashusho tujya tugira outside broadcasting cyangwa se Obivan. Yego. Bikitwa ngo ni televiziyo tuba twimuye. Iyi rero nayo ni radio tuba twimuye. Kugurumva ko turumvikana neza. Turumvikana neza cyane. Ndabumva neza muri studio nanjye muranyumva neza. Hanyuma ikayiro muramutse mutekerere cyaho kimeze gite mwakimenyereye. Tunyuriremo muri rusange antuhaje aho hagaze ibyo uri murabona imbere yawe ndetse n'ikirere. Bo navuga ko ikirere cya hano abikigari nibumva degree Celsius turiho barumva ari bidasanzwe kuko ubu tuvugana turi kuri degree Celsius 35. Yesu z'ubushyuhe. Hey. Ikigari hashyize bari 29. Aya kigari tsiga tugira kuri 31 bikaba rekoro, rekoro ni 32 bikaba rekoro bya kabije. Ariko ubu ngo umuntu witwa Rigani utsanzwe utinya ubushyuhe yaririjije ariko yamaze kubimenyera. Rigani babwire ubushyuhe wamaze kubimenyera. Umeze neza abantu bari Kigali. Rigani mwana wa mama uraho umeze ute Lorenzo? Kuri ubwo bushyuhe umaze kunywa litiro nka zingahe za ji? Ntekereza ko umaze ijerekani ya Mojito, Virgin Mojito. Ahubwo amazi buriya niyo tunywa cyane. Hano hari amazi kabisa, buri kanya umuntu aba yirenze uducupa. Noneho muri iki gihe rero twanaje ngo hadashyushye cyane twe, kuko baratubwira bati iyo muza mu gihe cy'ubushyuhe bwa nyabwo byari kuba ari ibindi bintu. Wibaze ko umuntu arara yambaye ubusa completely burundu kabisa, babyita buri ntushaka no kwikozwa n'agashuka, ntibibaho. Ubwo uribaza ni ninjoro, uribaza rero ku manywa uburyo bahameze, harashyushye cyane kabisa. Hanyuma se kantine iracyabaho hafi baretse gato bya kantine kuko narahibagiwe. Urayishakira ikiruga, uravuga ikinyarwanda mugufiya, uriya mureto wa Kalisa ntukiwikoze. Icyo nakubazaga ko nabana gupakiye upakira imyenda ngo za dry clean n'abanagura amakoti hamunagura amashati hari isengeri wibutse? Narayitwaye ariko ahangaha n'ubundi ntago nazanye nyinshi. Mugaragu niwe nabonye wazanye nyinshi, urumva n'ikibazo cyo kutagenda ahantu cyangwa mbwira Lorenzo bose amushakira indege agendera imwe. Ubu Lorenzo ari kuba yazanye bya bikoti bye by'umusanze nubu arabyambaye. Ndakwiyamye rwose. Yes, hanyuma warutu watuwazaga uko ku ikigo kimeze. Na twarahibagiwe, tumaze igihe hanerega twaratuye. Amarembo barayimuye basigaye mwinjira mu rubavu rw'ibumoso rw'inzu. Okay. Ubwo muracyari Kacyiru cyangwa ni mu mujyi? Gaje tubwira amakuru ya Apple. Witwiryaho wetwirataho. De Jangwani semaji wakorataho naje. Reka Jangwani nawe abanze basuhuze. Jangwani? Jangwani musemaji? Yes, kwizigira grafe. Musemaji wa Club Giant. Iyi ni Club Giant kabisa. Ugenene ni kama nyumbani kweli? Iyi nshuro noneho nibwo bigiye kuba ugenini kama nyumbani. Are yari nyumbani kama ugenini. Wale wapokea VIP? Ebana, tumeze fresh, abasore bariteguye. Abafana bariteguye, staff technique nuko. Ikibazo gusa gisigaye ni bya bindi byo mu giswahili ngo ni swala la muda. Swala la muda. Hanyuma icyo nkubaza kimwe Jangwani. Yes, abantu baravuga bati ko intsinzi itabonekeye Kigali
kweli ugenini utakuwa kama nyumbani. Forum ubona muri abo bakinnyi uko wababonye nk'umuvugizi w'abafana, abafana ba APR bari hano i Kigali mu Rwanda n'ahandi hirya no hino ku isi bashiri mu ngenge nta gihunga bakwiriye kugira. Igihunga ngiye kuvuga ko cya kitaba gihari naba mbeshye, ariko nanone ntabwo bikabije shingiye ku mpamvu runaka. Kuva Darikonovic yafata ekipe ya Aperi, nta kipe n'imwe irinjiza ibitego bigera muri bibiri mu izamu rya Aperi, keretse match ya Simba gusa nayo yari amikara kishakisha. Ariko kuva icyo gihe kugera uyu munsi, nta kipe n'imwe iragira capacity yo kwinjiza ibitego bibiri mu izamu rya Aperi, cyangwa se ngo Aperi ibure igitego. Habaye iminota 90, hasigaye indi minota 90. Nibyo koko twakiniraga imbere y'abafana bacu, ariko ubu ngubu bimeze ko n'ubundi turaba dukinira imbere y'abafana bacu. Hari abafana bagera muri 27 bamaze kugera i Cairo. Nkwibutsa ko piramide ifite abafana 7, muri abo 7, 5 ni umugabo n'umugore n'abana be 3. Ntibaba abafana babicaye muri tribune, ni abafana 2. Urumva n'ubundi turaba dusa nk'aho turi mu rugo mu buryo bwa public. Nubwo wenda bitara bingana n'ibihumbi 45 byo ku mahoro, yego, ariko nahano turaba tumeze nk'aho turi mu rugo. Mu bantu b'abafana baba bari aho ngaho, hari igihe bari abantu baba bikora business, abanyeshuri ba kaminuza, mwe mwavuye ino muri iyo delegation y'abantu b'abafana bakomeye, hari ukuntu muteganya kuborganiza mukaba orchestrating ku buryo wenda nubwo mwaba muri bake ariko mukazatera ingabo mu bitugwa bakinnyi banyu? Cyane cyane ngira ngo amahirwe dufite nuko abo turi kumwe bagera muri 12, n'abandi bagera muri 7 bari butugere uyu munsi, still n'ubundi n'abantu twari dusanzwe tubana muri ekipe hafi. Imifanire ya ekipe, organisation y'abafana bari basanzwe babibamo barabizi. Hari abandi bagera muri 15 twabonye bari naha, nabo still n'injo twabonanye dukorara turi haso dukeya. Ni ikibazo nakubwiye, ni swara lambda gusa, naho ubundi twe turiteguye turi tayari. Jangwa uraho? Yes Lorenzo. Hanyuma nk'ikipe ya APR yabashije mu by'ukuri kwitwara neza mu rugo, ntimwatsinze umukino birumvikana, ariko kame mu mwagize igihe gihagije cyo kwishimira igitego cya mbere no kugiserebra, mugaragaza urwego ruhambaye cyane mu mifanire. Nge nabaha kudu chapeau cyane vraiment. Kipe ya perefine ekipi maze kugaragaza itandukaniro mu bijyanye no gufana, izo sensation mumanukanye mu gihugu cya Misiri nka groupe y'abafana nubwo ari bake, nka ekipe ya piramide idateye ubwoba cyane. Ejo bugaje yatubwiye ko n'abafana b'amakipe akomeye aho ngaho ba Arahiri, ba Zamalek, n'andi makipe akunzwe aho ngaho bari nyuma ya APR. Rugaje ejo arabitubwiye. Ni iki kintu noneho muraza kuba musunika abakinnyi kuva ku munota wa mbere? Doko gahunda mu kibuga iteye gute? Indirimbo ziraba ari izihe? Duhe kuri uwo mwuka aho gakeya mbere y'uko match ikinwa ku munsi w'ejo. Ngira ngo nkuko nari ndimo ndabibwira, kwizigira twe twariteguye. Ejo twakoze ama repetition, actually byari nko kongera kwibutsa gusa, kuko n'ubundi nibyo twari tumazemo iminsi. So rero nta kibazo na kimwe abafana dufite, kuko turebye fizionema y'umukino ya match are uburyo yagenze, nubwo byabaye kimwe kuri kimwe, ariko ngira ngo byabaye by'umupira gusa, byari kuba nka 2-0, 3-0. Urebye piramide igitego yateye mu izamu, ni naryo shot on target gusa bari babonye mu mukino. So twateye amashoti agera mu 8, hari okazia barafinda muri box wenyine, okazia Mamadusi muri wenyine, indi okazia Daudi afashe ipoto, piramide n'ubundi yari yahangayitse. Urebye rero uburyo yakinnye macale, nibaza ko n'abantu bari follow mu gukeeping umupira, ibyo bita ball possession, ariko nibaza ko kazo ntabwo bigeze barusha nyinshi kuturusha. Nibaza rero ko uyu munsi ku munsi wo kwa gatandatu pito abasore bade ariko bazatanga akazi amahirwe masa. Hanyuma mugaragu, yes mutunyurire mu kwimyitozo ejo yagenze, ni iminota 3 yonyine. Ejo nibwo tuzabaho umwanya wo gusesengura match
mwicaye rwose mwicare aho tuzabaha iminota bizamera nk'ari kiganiro cy'akabiri tuzagikoraho nga mu misiri ego kwizigera akantu gato nababwira yego ni imyitozo yabaye ku munsi wejo kwaze tubiganira na mugaragu yego rwose ya kipe abantu babonye Kigali niyo bashaka kuzongera kubona mu kibuga aha amasegonda 30 gusa yampaye sinzi niba hari ngo bwire ko bakoze imyitozo arahari arahari good ukuntu rejo bakoraga urabona aba defenseri bari usanzwe uzibane yego no kuvuga ngo rekamere mwizamu kaje Pavel Nzirare mwizamu yego nono ekipe imwe irimo kajeje kuri kabiri Claude kuri gatatu yego Crema akinana na Yunus umutima wa defense Tadeo Rwanga na Dauda bari muri yo ekipe bakina nkabugarira none wo mu ekipe yindi hakabamo ababa winga bari mu ruboneka na Jiliberi na Ramine Ba na Mamadusi uko rero babikora ni gutya abatoza afata ikipe nziza isatira akayatakisha defense ye nziza sinzi niba byumvikana yego yego nurango afata aba defenseri be n'aba mediateri be akabashyira mu ikipe imwe yego none agafata na playmaker we n'abawinga be n'umwataka we akabashyira mu yindi ikipe bagakina 11 11 impamvu bakora gutya bavuga ngo aba defenseri banje ndebe ukuntu badefanda bataka beza none no, narebe abataka banje ukuntu bakwataka abataka defense nziza none rero bagakina gutyo ubwo baramazane bakajya muzindi bamuzungu bakagenda nyine babungana kugira ngo buzuze 11 11 ubwo nungane ho rigane gato kwizigira kuko yakoze imyitozo irimo plan A ndetse na B uko rigana bivuze nibyo yatangiranye ariko imyitozo yisoje noneho uwitwa Jiliberi n'uwitwa Ruboneka bagarutse muri ya ekipe ariko noneho bo barimo barakina igice kiri nicyo cyo kudefanda ruvuga ngo bikwereka ko muri game approach y'umutoza ashobora kuba harimo kubanza gukinira inyuma hanyuma ikipe ikazacungira kuri Jerapid ndetse n'ama contre attaque kwera ko ruvuga ngo imyitozo yasojwe babakinnyi 11 babanzamo uretse umuzamu Pavel Nzira utari mwizamu uwitwa Ramine Ba ndetse no witwa Mamadusi niwe bari muri ekipe twakwita B bikwereka ko ikipe abandi bakinnyi bose basigaye no gukina basa nabugarira hanyuma imipira bababonye bagasa nabo bari gukinira kuri contre attaque ubona ko umutoza afite izo plan A ndetse na plan B gutangira ashyira igitutu kuri ekipe ariko abona bidakunda agatangira no kwihereza uburenganzira cyangwa se kwihamagara agakinira kuri Jerapide ndetse no ku ma contre attaque ya reka ibindi tuzabiganira ku munsi ejo mwakoze cyane kuduha jangwan nawe muzamwiyegereza ejo gusa kwizigira nubwo tuzakora ikiganiro ku munsi ejo reka dushimire abanyarwanda bari hano mu gihugu cya Misiri kubera ko muri byinshi byatwagiye tubona hano uburyo bwa connection uburyo kubona izi za network n'ibiki hari abanyarwanda bagiye babidufashamo niyo mpamvu twagomba kubashimira ndetse tukabatera icyotezo wa mugani wa Lorenzo by'umwihariko nk'umusore witwa Iradukunda Bukari kubera ko yaba aba bantu yaba ekipe yose yaba abantu baje nyuma numwe mu musore wagiye udufasha cyane cyane kudukonekta yaba kubona transport yo hanze yaba abantu kubona amarumu yo hanze yaba kuva ku kibuga cy'indege ndetse yebazana no ku mahoteli nabyishi bye bitandukanye uno musore twa Iradukunda Bukari ndetse nabandi banyarwanda baje ku munsi weje ku myitozo nabo gushimirwa ndetse ubwo nabo bakavuga ko bagomba no gushishikariza abandi banyamisiri baba hano ejo bakazaza kuba inyuma y'ikipe